Bo amakurus. Sawa Dani. Minsi myinshi wa. Minsi myinshi bya ataroragi urabura ni bari ama match yirwa mu. Ushanye ishuri kubifatanya. Ishuryanye naryo. Hari ahantu twiga. Urumva kugira ngo ubone umwanya bari intambara pe. Bo amakuru y'iminsi se. Fresh twara baracyo mbaye kabisa maranje mba naye mba nibereye. Naye mba nimba nibereye mu rugo. Baraburanye ariko nkubonye nagushaka go. Hari kabisa mbwira nari bi niba ari pro tugiye kuma mbwira kibazo ati se ntubizi ko byo byanyihisha kibazo kinkomereye cyose kiyese ubu ndeba buriya niyo mpamvu ubonye ntinjiye kwa ba Blaze byanyinze bite se mu kwinjira nakubonye ndavuga nti kunziko boye bwo mubonye kumanze muganire kunziko mama Beni muhuza mama Beni nta kibazo mfite ajya kwa Blaze nta kibazo mfitanye na mama Beni yewe na Beni nta kibazo ahubwo umuntu bita Blaze Blaze aranzonze ku rwego utakumva ibaze ko ubungubu ntakigi wabo nisanzura kubera iki Blaze buriya ni umuntu w'umunyamahane oya Blaze ndabizi ibyo nanjye n'umunyamahane reka ndakubwira akantu gato Blaze ni inshuti yanjye pe turahuza n'umubano duza ari muryango ba Irene ba Jesus ntago bahuza neza ariko buriya Blaze turahuza ariko nayo nkabamuzi Blaze buriya muzi ko ibi natumva neza naba byumva bo ubu ndeba pe nkeneye inama zawe njyenda hari kuruta ikindi gihe cyose cyabagisha kuri Dani hari igihe bigize nshaka kukambura mwese bo ukubize koko ndo umuntu ugira ibibazo ujye ugira utuntu two tubazo ariko noneho kuri iyi nshuro pe byanze mwese Dani ko nanaguhamagaye nanaguhamagaye urumva nimero yawe niba yitabwe nari ngize umuntu witabye nari nayicometse ubwo ni Marcelo wayifasha akahita yitaba bo rero nayicometse mwese ndebe mfite ikibazo kitanyoroheye ariko nyine uyo tudafite umushinga komba mbona inyitwarire ari inka y'abantu bakuru imyaka ufite ntagari nagiwe n'ukuntu witwa ntushaka gushinga urugo Dani so Irene arishe ko ntigeze mubona igihe cyose naziye sho nari mbizi iki iryo jambo nago twasoza kuvuga utarivuze ese ikamubaze gato ubaje kwirebera cyangwa ubaje kunsura mba naje gusura ntabwo nibarizaga nasubira Irene niba mu rugo nyine kutabaje boy cyangwa Irene nari ko yarabaye nayo kumubaza nuko mbanjije nde ehe umva mubwirira nde uno mukobwa akije mu rugo mama kuri Irene ari hehe umva mubwirira rero wa muhungu aragurishwa musaza wanjye aragurishwa pe ahubwo uzabyishe ukuri dore ukuntu watuzanira inka sibyo cyangwa arabakunda mwese nzaza n'inka ndi umukobwa wumvishe ko amukunda ariko nanjye nagaruka byarahindutse ibyo ngibyo nta kintu cy'umwe ngo namvugaza n'imbe nta nubwo mukunda pe eh buyo mukunda bisanzwe nk'uko mba nasanzwe ngena kukumaranya basanzwe oya nagaruka ubwa mbere mbyumvishe hari n'ikindi gihe nigeze kuzana ari kubaza Irene avuka Bite bite se ni sawa sawa amakuru cyaye aranga meze neza akuzi ko twazinye kubona cyabyore ugikandagira mu rururu bona wibereye hanga wagira ngo barugukubitiyemo hanza byarakomeye wa byarakomeye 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 avuga none se urebye ni kwa kundi kazi bari kesha bari kesha hanga wese ara meze bite twanga tura rwose byose ni amahoro Hanje mba ngenda ncamo ubunari njyawe hepfo kuri boutique. Yego kuri boutique? Eh. Ari nje kubareba. Eh waruje kutureba hano. Ni bya bindi nkirimo. Eh. Sabirazo ni bikemuka. Bo bikemuka haza mibindi hanza hanga nabyo bitatworoheye. Ntabwo byoroshye. Ubwire bo. Buri yakuguma nanone. Wabona dana koze ubukwe. Nana bukora ikibazo mfite ni kimwe ntago byantungura uri mu bantu bitantungura uzi nka buriya na Blaze yifasha gakora ubukwe byantungura nta nubwo nabyemera najyewe ni ibindi bintu gukora ubukwe bwe byaba ari ibihuha najyewe ni ibindi bintu ariko nicyo kintu nshaka kungira aho ina none se kagira imumbi nuramukunda ntago turamukunda rega nti ndavuga kuba twakunda na tukaba twagira n'ikindi kintu wenda kirenze icyo ngicyo tuganiraho tukaba bya imana yanabihumugisha rega
wenda twanabyereka ababyeyi bikabyara bikabyavamo n'urugo ariko bibindi baba barenganya abandi baje na buri mu bintu byinshi nyine birumvikana ya dukora ku mpande zose ariko avuka wenda ubizubereyemo hari umuturage w'iwacu duturanye witwa Ezekiel ariko nyine he ni hari ya kugitagata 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 hari ya neza ku kigo cy'amashuri urenze kuri yatewe ndahabona urahabona hari hafi n'umurenge hari ya neza uhageze hejuru ku ikaritusi hari ya kumurenge ari nk'imanza nka zimwe nigiye kwa gaho si wumva se nyine Ezekiel rero bamunyanganyije urutoki sambu nini cyane ararengana urutambu ruva nkanga rukagira ntepiriye why not ngenda nyine nikundanira n'ibyo se si mwese si mufite imyaka y'ubukure si muri kubyumva gutyo urumva ari ibintu byoroshye si byoroshye ni bureze ra muhungu ni kasha bureze aranzonze afuhira Beni bo afuhira Beni ku buryo noneho reba ari n'umuntu twigana ntarigeze nanabwira bureze ko wenda mfitemo ayo maranga mutima kuri mushiki we bakunda no kuba bari kumwe ariko atangira urugo ni numusaza umusaza imbaraga zari nkeye bizibari nkeye rero nimukabyihererana uziko mumfatiranye mwese tutagufatira rero ari kwibara kuzaho ngo uyu narahari wangiza ngo ntabwo umushaka kandi uri kumbumbaza tubire ko ibyo byayirene n'ibyawe nawe usinde ariko mba nakucisha n'ijisho mbese umeze neza kumenyerewe wowe ntabwo byanuye neza wowe nanjye ni fresh ntabwo twa duherutse gukoraga ku pe ngo twicarane twemeza buri rero agiye narabimajije ubundi ejo bundi naje hano nje kureba mbere wanjye ubwo se yarakize si mbere uje kumureba mu giti tukira umbere yarampuntu umyenda ndaza nsanga boye na rero wambwira ko atameze neza ibaze ko niyo abonye ari jye uhamagaye Beni ari uhita uyitaba cyangwa Beni twaba turi no kwiganirira bya bindi uvuga utereka mbanze nde mu mubano hagati y'umuntu yanjye n'umuntu gake gake niyo aje agasanga njye turi kuvugana amwaka telefone mese Dani umusaza w'umukobwa bintu urabona umukobwa mwiza abantu benshi muri karitsiye yabo urabizi ngira ngo ujye ubibona ugenda hano muraziranye cyane ntabwo wabura kumufurira nawe uri musaza we nyine kumureze ntabwo wamurenganye ariko none si ibintu kigiki njye ntabwo mbi ibintu kigikiye kandi sinumva ko kuko Beni ni umukobwa mukuru duhari ku bwanyu muri rusange mbo ubwo se ariko namufasha ugomba kumufasha rwose hano no habagamo igitoki cy'inyamunyo nazo baraje bararimbura sha urutoki rw'inyamunyo n'urundi rw'ibwinuza rw'urundi yari yarateye hepfo ku nkengero ibaze ko hari hateye hari hateye n'inuza manuka gutya zibaye impande y'umuringoti murabyihereza bararimbura byose niba ufite amakosa ahubwo muraziranye iyo tugera turaziranye ni no mu muryango reka bujye nta nubwo nari mbisiko usigaye ujya koga ndo mubwire se kuki utanegereje nari ndi kwiwe udasubiza ikintu cy'akazi ntabwo uzi ko muri pisine amara iminota isa na ko 30 ari amazi barayamatira pe se jessica mbwire uzi ukuri nturamenya koga igihe cyose wahereye murabubwire ariko ubundi ibyo bintu nzabyigira bizamemba angahe mwamumatiriza byo kunga koga kujya kubyiganye ni mama wawe y'ufurashi nizi kabisa ntabwo mba mbishaka pe ariko wari kunegereza nta birenze nari mfite ibintu by'akazi ngiyemo hari ibintu nari ngiye gukora nawe ubucuti bwawe buri burakemanga uzi ko uri kunyikiza njye naje ariko nkubaza hano nari njye kureba kandi wumva wari uje kureba mama we
uriya gufuha reka mubwire bo gufuha no kurinda umuntu biratandukanye ushobora kwicaza umuntu Beni ni umuntu mukuru ukamubwira uti urana kuri mwiza ufite uburanga kandi umaze kugera mu myaka wendi kosa rimwe wakora rishobora gushyira igisebo ku muryango none uhitware gutya ariko kumufuhira ku buryo umuntu umuhamagaye amubwira ngo zana ariko reka mubwire ikintu kimwe abantu babati bitandukanye urabizi Dani abantu babati bitandukanye icyo ni kimwe kandi kindi umukobwa nawe afite amahitamo yahisemo ibintu ntago nigeze kubivuga ndi kumwe na Breze n'ikinira ahaga nti njye wa mama faranga nakora ubukwe na Ben yaranciyemo kabiri zikere n'uwo mu muryango ntacyo wamufashije ariko urumva birakemutse ntago mba mbizi nanjye birakemutse kuba tubonanye mbo nimero yanjye urayifite nimero yawe se wari mpaye gushize ndayifite avoka iyo nimero rero ntabwo nayibura mbo rero urumva biroroshye biroroshye mbanze nkurikira kino kibazo nacyo urumva kiri hafi kurangira izindi zo ziri ku musozo izindi mfite ziri ku musozo nzahita nkurikiza icyo ngicyo nukuri pe uzamufashe ndabizi rwose ntajya natinzamo ndabizi rwose ntajya natinzamo ariko reka mubwire umugabo n'uwiyumvamo ibintu kanabivuga Beni ni umwana mwiza mbonje wenda si ntago maranye igihe kinini nawe ariko uko namubonye ntago ari umuntu wakomeza ibintu wowe niba yiyumvishemo ibintu genda umwegere mwana ubimubwire dushobora no gukorana urugendo rw'iminota nka 30 dutaha tuva kwiga tuganira pe ni umuntu nyine ufite ubwenge ni umuntu utekereza ukunda abantu ariko nanone bo kuzabibwira Beni kubitungutsa mwicaze mbimubwire birangoye pe abaje kureba njyewe wasanze hano mama huye ntabwo namusanze ahangaha yari yagiye utabeshye ndetse ndakubwiye ko ndagiye ko ni boye wabimbwiye niwe nasanze aha icyo kuzi nayo niyo shiti mfite ihora hano ntashobora kumara icyumweru ntamenye ngo umeze gute ariko ntabwo yaje mu rugo sindabona umunsi cyakoze umunsi umwe wenyine sibyo nshanze gusura dimwe nzagusura ku buryo muzajya nabanye mukambwira ngo turakwirukanye sawa reka dutegereze turebe uhora ubimbwira dore bari mu mashuri yiwe ngo umakishe ibintu bitajya bishira kwiga nibyo bya mbere urashaje bacyari mu ishuri bo rero nawe ntukahira aha ngaha mu gipangu wumve ngo uri umukozi wo mu rugo ugize ikibazo uhura nacyo wanyitabaza wakwitabaza n'abandi bakwegereye nase tuba dufite natwe uruvugiro ku buryo natanga ikibazo kikumvikana ariko wenda tutarenze aho ngaho urabona nk'aha ngaha hano hepfo urabona uri kubabona bariya abafana uri kubabona urabona bazanye ikibuga cy'umupira basasama aho ngaho urabona inzu bararimbuye bashyiramo ikibuga cy'umupira noneho ukajya kumva ukumva abantu bashyizeho n'amatara yaka nijoro ukumva saa tatu saa yine bari kuvuga nk'uko kumva bari kuvuga ukumva bari kumbyutsa basakuriza abaturage amategeko bo nta kintu abavugaho mbo urebye ku buryo watuvuganira wenda ikibuga bakakigeza hirya nko muri metero eshatu kuri eshatu oya naho cyayo cyari kigiye mu bantu kandi unarebiye imbaga nyamwinshi ariko ibintu by'imibuga by'imipira muzabivuge babijyane mu bishanga hepfo babijyane mu miti babyimuye babijyane hepfo mu bishanga nabo bazajya bakinira naho ibintu by'imipira nabyo biradusakuriza igihe nikigera bizakemuka none uyaze kiyeri aramutse arenganuwe insina bakongera bakazimuterera cyangwa byagenda gute kuko yari ari mu rutoki rwanjye ntabwo oya mu gisimburi turi kwibuka nkumva umuti muramfasha n'amamagara ihangane ni ukuvuga ngo bamuhaye igisimbura izo sina zari zihari ikiye ko yari afite urugi cyasemba na iyi nzina hari harimo insina bita kibera inka hari kibera inka urazizi ziriya nka ziriya rura rutoki rwafumbirwaga n'inka uri kumva inka ntazo zahabaga ikiraro barabwira ukuntu bizagenda simbura nyine kugira ngo batere urutoki hari amategeko agira uko agenda abikemura tugenda tugenderaho si byo mvuga se ariko wumve ko bizakemuka nk'uko ubishaka tugendeye ku rukuta yanyu bamukemurira ikibazo kigomba gukemuka oya yaminiye abantu nk'umuntu w'umusore w'umugabo yaminiye none se bo ntashobora kubona ntabwo abigeragejeho za segonderi ntabwo twabivugaga numva nyine ntibyahinde bya segonderi yaminiye abantu wowe ugenda wowe ikuremo ubwoba ugenda ubimubwira uko wabyiyumvishemo kurisha umutima ugenda ubimubwira si byo ubu nyine ikibazo wumvishe ko ari Breze ugifite
sibyo urumva ubwo Beni we nta kibazo afite nuko none se reka umubwire usanze nawe gukunda bora rero ikibazo mfite we nta bikicwa n'ikintu kutabimubwira nabo ikibazo cyanjye uri kucyumva ikibazo cyane nacyumvise Beni abaye atanyiyumvamo abimubwira ni gute se abata kwiyumvamo wabimenya gute ka kwiyumvamo cyangwa atakwiyumvamo utabimubwira abaye atanyiyumvamo se nkaburi incuti noneho numukunze nkamu icyo cyo wumve ko eh gikemutse hanyuma rero aha hano anaha hano mu mudugudu hari ikibazo cy'umuntu ufite isambu yapfuye mama buje yagaciro mbese na urazi gihari nde ufite ibibazo byinshi ikintu nkwiye gukora nkwiye gushaka twicara ahantu oya niko bimeze kabisa hari n'undi ufite inzu yaciye hejuru urutsinga baza rucisha urutsinga rw'amashanyarazi kahibaza nabo bafite ikibazo gusa bazarucisha he ariko urumva byo ufite amakuru menshi ubo nawe ufite amakuru bare ukuntu umugenza umeshi ubona duhuriye mu gihe si byose nge nzagushaka nicara ahantu byose bimbwire kandi nzabikora pe we nta kibazo kabisa we nta ari rwose naba buri mu rugo ari n'undi hari n'undi ufite igipangu kinuza batanze igikongo dutera amarangi asa kandi waje guteka gushyiramo iry'umukara ku mpande zose uriyo rwose mbamare byose binganirize kandi nzabikora rwose kabisa bo hari n'undi ndakubwira n'inzu ariko ibyo byaba wagerageje amahirwe buriya ibintu kubikora bigapfa si cyo kibi ikibi ni uko byaba byakemera ntubikore urabizi igihe ibintu byo kujya mu rukundo n'abakobwa njyewe ndumva kandi urukundo warugezemo aho gutegereje uru gusangamo uwo rukundo warugezemo aho gutegereje umuntu uru gusangamo mugakundana ubu nzamuhera hehe nzamubwira aho uzamuhera n'ahandi nahandi hantu uzamuhera wowe ugenda umwegere wamushaka ejo bundi muranigana no ku ishuri wenda mugiye muri pause wamushaka ugende uritobore rero ni byo cyo wamushinga se nari mwana mwiza ndaza tuganire ubyereke wamushinga buretse gato reka nsuhuze umuntu ndaje mpamagare abdu bite bite naho neza Namahoro se kuza wa masaha ubwo mperuka hano hari ikiganiro nagiranye n'umuhungu wawe wa wundi Irene yari yasabye namufashamo mubwira ko ngiye kubishaka gukorera ubushakashatsi ibyerekeye iki se bisaba imbaraga za kigabo bisaba gukora iyo bwabaga ugenda ubikore ninde wakubwiye ngo ujye mu gukunda ni ibintu byizana ntabwo umva amarangamutima ariko rero iyi ngiyi aba ari na gahunda y'Imana buriya ntugashidikanye ku mugambi w'Imana Imana yagushyizemo ibi bintu mu mutima ifite nuko izabikemura wigenda wikuremo ubwoba bintu ugenda umubwire ubundi uzaca Imana sibyo ntabwo nanjye nayinyuze hano ngo ndebe ko Blaise ahari ariko ubwo nkubona nyine ariko Blaise yaguteye ubwoba usigaye nahanyura murebe urumva nahanyura bavuge ni wenda reka nse nk'umwikundishwaho nanamenya ko wenda uwo mushinga nk'urimo atazagira ukuntu abangamira wowe nta kibazo wowe ntuzirirwe ubimucishaho wowe uzabibwire Beni buriya ntabwo ari ngombwa ko bimunyuze uzabibwire Beni uzagende direkite ubibwire Beni kuko Blaise ukuntu afuha ntabibwiye Beni se ntabwo yamugezaho ubutumwa mwana turi kumwe sawa rero ngaho ikomeza sawa rero umunsi mwiza ubwo turi kumwe mwana wowe uzambwira uko byagenze sawa bo sawa mwana ni utuntu tw'abana twari twavuganye aho tujyanye na bizinesi wawu ni byiza cyane rwose arahari se arahari Irene ni ukuri pe kandi igitekerezo ni cyiza ibyerekeye bizinesi yamora mbimwigisha mwerekera ni ukuri ni byiza umufashijemo reka muhamagaze muvugane kandi ni byiza pe wenda bize umugira inama nziza cyane ego uri papa we reka Irene reka nze muhamagare Irene neza dore waje kureba ntiyaje kureba mfitanye gahunda Irene bitise nisane isaha meze neza yego amakuru y'iminsi sawa nje gutubahere kuri byawe kuri byawe yahoze nshaka kukubaza yo kampanyi numvishe ngo ashize imigabane hanze byagenze gute